ryanyu muri twebwe kugira ngo tubone amafaranga, ibibazo byanyu bijye ku murongo. Kandi ndabizeza neza ko biri mu nzira nziza. Ariko nanjye ubu mfite imivugire, mfite icyo ndi buvuge ko mwatsinze, mfite uruvugiro. Wongeraho wese ndabwira ko ikipe yatsinze, ndamubwira kandi mva nkagira n'ikintu mukuraho. Muri urwo rwego, prime yanyu ngiye none iyi match tubarimo ikirarane cya prime ya Gorilla mutarahabwa. Ayo mafaranga ari gukusanywa kandi ageze muri ½. Mwihangane, mushyire umutima ku kazi, ibindi natwe mubicirikire nka komite. Icyo mbasezeranyije cyo, match, prime kuri stade, ni gutya bizajya bigenda. Murakoze kandi mugire umunsi mwiza. Pesa mbongo, pesa mbongo. We prime yawe ntawe ujyanye muri twebwe kugira ngo tubone amafaranga, ibibazo byanyu bijye ku murongo. Kandi ndabizeza neza ko biri mu nzira nziza. Ariko nanjye ubu mfite imivugire, mfite icyo ndi buvuge ko mwatsinze, mfite uruvugiro. Wongeraho wese ndabwira ko ikipe yatsinze, ndamubwira kandi mva nkagira n'ikintu mukuraho. Muri urwo rwego, prime yanyu ngiye none iyi match tubarimo ikirarane cya prime ya Gorilla mutarahabwa. Ayo mafaranga ari gukusanywa kandi ageze muri ½. Mwihangane, mushyire umutima ku kazi, ibindi natwe mubicirikire nka komite. Icyo mbasezeranyije cyo, match, prime kuri stade, ni gutya bizajya bigenda. Murakoze kandi mugire umunsi mwiza. Pesa mbongo, pesa mbongo.